Ibihugu by'u Rwanda na Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo birifuza kwagura inzira z'ubuhahirane n'ubucuruzi hagati y'abaturage b'ibihugu byombi binyuze mu kongera ingendo z'indege zihuza ibihugu byombi, kubaka ibyambu byoroshya ubucuruzi ndetse na gari ya moshi. Kuri uyu wa Gatatu, minisitiri w'ibikorwa remezo ambasaderi Claver GATETE yagiranye ibiganiro na mugenzi we wa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ushinzwe ubwikorezi Cherubin OKENDE, baganira kuri iyo mishinga mu rwego rwo gushyira mu bikorwa ibyo inzego z'ibihugu byombi zasabwe n'abakuru b'ibihugu byombi. Minisitiri w'ibikorwa remezo ambasaderi Claver GATETE aragaruka ku byo impande zombi zemeranije mu byo twaganiriye kandi tumaze igihe tunaganira. Ubu ngubu ni ikijyanye n'uburyo twakoresha gari ya moshi iva muri Tanzania, ndetse no mu gihe cyashize twarabiganiriye, ikaza hano mu Rwanda ikajya muri Congo, muri Congo ikagera kuri Goma, igakomeza Masisi, igakomeza Warikari, ikazagera Kindu. Aho niyo gari ya moshi dushaka kugira ngo igere, kandi ibihugu bimaze kubyumvikanaho, turabona ko ari umushinga mwiza rwose uzadufasha. Hariho rero n'ibindi nabyo dukorana cyane cyane ku bijyanye n'aya masezerano, ibyo twita bilateral air service agreement, adufasha kugenda mu kirere. Urabona ko twatangiye tujya Kinshasa, nyuma tukajya Rubumbashi, tukajyana Goma, tukaba twifuza no kujyana mu bindi bice nka Kisangani n'ahandi. Ibyo twaganiraga rero ni ukugira ngo tunoze aya masezerano yose, tuyanoze neza ku buryo dushobora kuba twajya ahantu ariho hose, ariko noneho n'ibindi bigomba kuzuzwa muri aya mategeko, muri aya masezerano binozwe nk'uko nabo bashobora kuba baza hano. Ibyo nabyo twabiganiriye. Ikindi nacyo twaganiriye ni ikijyanye n'uko twanafatanya no mu mihanda y'iwabo hakurya hariya muri Congo, hanyuma noneho twebwe natwe ubwacu tukaba twafatanya nabo kugira ngo aho bakeneye kubaka imihanda dushobore kuba twafatanya. Ikindi nacyo ni ubufatanye hagariya ku mupaka. Urabizi ko twashyizeho uburyo bworohereza abantu one stop border post hariya kuri Goma wambuka hakurya. Turimo nanone n'ejo hari amasezerano, ejo nibwo batangije igikorwa ba governors b'intara zombi muri Bukavu ndetse no muri Rusizi, igikorwa cyo kugira ngo twubake noneho iyo one stop border post izagituma abantu bambuka bagahahirana mu buryo bworoshye cyane. Ikindi nacyo twanababwiye kandi nabyo bemera, nuko turubaka ports enye ku mupaka wacu Rusizi, turubaka hariya Karongi, Rutsiro na Rubavu, kugira ngo amato yacu azajya atwara ibicuruzwa bigiye bitandukanye, ariko nabo bakabikora ku rundi ruhande rwabo kugira ngo noneho byorohereze umubano wacu no gufasilitate mu bucuruzi. Naho minisitiri ushinzwe ubwikorezi muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo OKENDE havuga ko igihugu cye nacyo cyifuza kongera ubuhahirane n'u Rwanda mu nyungu z'abaturage b'ibihugu byombi. La République démocratique du Congo a pu démontrer à la face du monde par rapport à la relation avec le Rwanda. Binyuze mu mubano dufitanye n'u Rwanda, uyu munsi Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo yashoboye kwereka isi ko ifunguye kandi turifuza ko ubwo butwererane bugirira inyungu abaturage b'ibihugu byombi kandi bigashimangira kubana mu mahoro kw'abaturage bacu bombi. Ubu umupira uri mu kibuga cy'u Rwanda, kuko nabwiye mugenzi wanjye ko vuba aha tuzasaba ko kompanyi z'indege zikorera mu gihugu cyacu zakwemererwa gukorera mu Rwanda, nazo zigafungura ingendo z'indege zihuza ibihugu byombi. Ku cyerekezo kimwe kitaba Kigali Kinshasa cyangwa ikindi kikaba Kigali Rubumbashi. Dukeneye twese gufatanya tukarwanya ubukene bwabaye karande mu Banyafurika, kuko dufite amahirwe akomeye twabyaza umusaruro mu gihe abaturage bacu bashyigikira abayobozi bacu ba perezida b'ibihugu byacu byombi mu cyerekezo bafite cyo kubaka Afurika itsinda. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo akaba na perezida w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe nyakubahwa Antoine Felix Tshisekedi muri iki gihe akomeje gushyira imbaraga mu kwishyura kira hamwe ku rwego rw'akarere, kandi birakwiye ko ibyo bigaragarira mu busabane bw'abaturage bikazana amahoro n'uburumbuke, kuko nibyo bizatuma Afurika itaba umugabane w'intambara n'urwango ahubwo ikaba Afurika y'iterambere. C'est ce qui fera que l'Afrique demain ne soit pas une Afrique de guerre, ne soit pas une Afrique de haine, que ça soit une Afrique de développement.